Gukora twahaye amahirwe ikipe yo kudutsinda ibitego, kuko byari ibitego bigomba gutsindwa ku makosa nk'ariya. Ni ikipe nkuru yabiprofise iradutsinda, ariko ndashima abakinnyi caractère bagaragaje muri deuxième mi-temps, ko gukina iriya minota wabonye ikarita itukura ntabwo biba byoroshye. Coach, intsinzi Twayabuza gute mu gihe mugize gutya? No, ekipe ni ikipe, ikora nka ekipe, ko niyo ntahari mfite umukiza ekipe irakora. Ntabwo bakinye nabi. Iyo tutaza kubona ikarita, ndakeka résultat itazi kuba imeze gutya nkuko irangiye, ko wabonaga ko bakina neza, bitanga. Gusa kubera ko baturushaga umukinnyi umwe, ntabwo biba byoroshye gukina utuze mu minota nk'ariya. Wenda tuza kubibona muri deuxième mi-temps. Coach, défaite zikomeje kuba nyinshi. Match ikurikira urakina na APR, ni match ugiye kwitegura gute? Abasore muri morale ntabwo bari kujya hasi? No, ntabwo bari Bimwe hasi kuri kuko 12. Ni ibintu bibaho cyane, ushobora gutangira nabi. Icya mbere no kudacika intege. Dufite match tuzatsinda, izo tuzatsindwa. Si ubwa mbere dutsinzwe, tuzongera dutsindwe, ariko icy'ingenzi ni uko tutagomba gucika intege, tukareba kuri match ikurikiyeho. Ni match iri très important kuri twebwe, dushobora no kuyitsinda, byose birashoboka mu mupira w'amaguru. Marine, ahangaha mu rugo ntabwo byari bisanzwe gukina, yewe abana bakajya kuri pressure, ukabona nk'iriya karita. Ubu uraza kubaganiriza iki mu myitozo uzabakoresha? Iyi manota, inota rimwe mu mikino 4, murakina na APR, hari icyizere ko Marine izarangiza mu myanya myiza, coach? Twatsinzwe umukino, ntabwo twatsinzwe shampiyona. Turacyafite match tugomba gukina muri shampiyona 26. Turacyafite amahirwe, hari izo tuzatsinda nyinshi cyane, tunatsindwe n'izindi. Ibyo ngibyo ntabwo wabivuga ko n'abakinnyi bakuru batangiye kumenyerana. Dufite ikipe hafi ya 60% n'abakinnyi bashya, ariko uko tugenda dukina bagenda bamenyerana buhoro buhoro. Ndakeka ko igihe kiri imbere tuzatangira natwe kugaruka ku murongo wacu, tuzitwara neza. Dufite intego twiyemeje kandi ndakeka ko tuzageraho. Bavuga ko défaite y'uyu munsi ari ugutakaza yawe Rayon Sports ishobora kuyitsinda, ni ikipe nkuru. Ntabwo biba biri garanti ko wayitsinda, ko ni ikipe nkuru. Si ubwa mbere Marine yatsinze Rayon Sports, bibaho, ishobora kudutsinda nk'uko twayitsinda natwe. Match y'umunsi ntabwo ariyo yatuma tuva ku murongo twiyemeje. Umwaka ushize twabonye résultat twifuzaga. Dufite ingamba n'ibyifuzo by'uyu mwaka, ndakeka tukiri ku murongo, ntarirarenga rero. Coach, kuri journée ya kane hari ubwo imisifurire yaba yarakubaniye, ko twabonaga hari ukuntu abasifuzi mutemeranya ku byemezo bimwe na bimwe. Kugeza ubu kuri journée ya kane hari icyo wavuga ku misifurire? Ntacyo navuga.